Reka nongere nguhe ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi, ikiganiro Star in the Kitchen ku Isango Star TV. Uri kumwe na Klemikeza ni nk'ibisanzwe. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi gishingiye cyane ku bijyanye n'ibyiza byo kurya inyama. Muri iki kiganiro amashusho akurikira na amashusho agaragaramo uburyo butandukanye ushobora gutegura inyama n'ifunguro rifite intungamubiri nyinshi. Mbere yuko tureba uburyo butandukanye bwo gutegura inyama, bigendanye kandi no kumva no kumenya akamaro k'ibyiza byo kurya inyama, reka tubanze twibukiranye indyo yuzuye ibiyigize. Indyo yuzuye igizwe n'ibyubaka umubiri, ibirinda indwara ndetse n'ibitera imbaraga. Duhereye ku biribwa bitera imbaraga, batubwira ko ibiribwa bitera imbaraga biha umubiri imbaraga ukeneye ngo ukore, ngo umuntu agende, umuntu yiruke, umuntu aseke, arye, anahumeke. Bimwe muri ibyo biribwa ni ibijumba, imyumbati, ubugari, imyungu, umuceri, porici, ibitoki, umugati, ingano, amasaka, hamwe n'ibindi binyampeke. Ibiribwa byubaka umubiri byo biwufasha gukura no kwisana ubwawo. Bifasha imitsi kwirema, uruhu rukisana iyo rwacitse, amagufa agakura mu ngufu no mu burebure, bikanafasha imisatsi n'inzara gukura. Bimwe muri ibyo biribwa harimo inyama z'inka n'izihene, amafi, inyama z'inkoko, ibikomoka ku matungo birimo amagi, amata, fromage, ibishyimbo, ubunyobwa, lentille, udusimba turibwa n'ibindi. Ibiribwa birinda indwara byo ni ibiribwa birinda umubiri gufatwa n'indwara. Ibi biribwa byifitemo za vitamine bifasha ubwirinzi bw'umubiri, bigatuma ugumana ubuzima bwiza. Ingero z'ibiribwa birinda indwara harimo imyembe, inanasi, inyanya, poivron, karoti, isombe, avoka, ipapayi, intoryi, imboga rwatsi no kuvuga dodo, imboga za epinari n'izindi. Reka noneho turebe ku bijyanye n'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Tubibutse ko aya mashusho muragenda mureberamo uburyo butandukanye ushobora guteguramo inyama. Ubu buryo ni uburyo tuzagenda tugarukaho mu biganiro byacu byo mu minsi iri imbere. Batubwira ko kuva kera abantu bariye inyama. Ibi bikaba bitanga intungamubiri zikenewe zemerera kubaho no kwiteza imbere. Ariko mu myaka yashize hamwe n'impinduka zabaye mu bidukikije, abantu benshi bagenda bareka inyama bakayoboka ibikomoka ku bimera. Niba kuri bamwe muri bo ari inzira, ku bandi biba biterwa n'ukwemera. Ariko ibi birashobora kugira ingaruka mu bitekerezo by'ubuzima bw'abantu. Mu by'ukuri mu kutarya inyama, umubiri uhahombera intungamubiri nyinshi. Reka turebere hamwe intungamubiri ziba mu nyama, kandi izi ntungamubiri zikaba ari ngombwa ku bantu. Umubiri w'umuntu, intungamubiri nka proteine ziboneka mu bigize inyama, nibyo byatumye agira imbaraga z'umubiri kandi akabona ubwonko bwe bukura. N'uburyo yashoboye kwihuta vuba no guhinduka uko ameze muri iki gihe. Ariko kubera impinduka nyinshi zabaye muri sosiyete yacu, abantu benshi bareka kurya inyama zihenze, kandi ibyo birashobora kubagirira nabi mu gihe kirekire. Ku
kuba inyama zishobora gusimburwa n'ibindi ntibisobanura ko byanze bikunze zigomba gutereranwa. N'uburyo inzobere nyinshi zakoze ubushakashatsi bwerekanye ko bishobora guteza akaga ubuzima bwiza kutarya inyama igihe kirekire kandi ibi bigomba kwitabwaho cyane. Ubushakashatsi bwa siyansi bwerekana ko ari byiza ko abantu barya inyama buri gihe. Ariko ku bantu bitaye ku ngaruka zabo muri kamere birashoboka ko barya nkeya bitabaye ngombwa ko bazireka. Ni ingirakamaro cyane duhereye ku buzima. Proteine na vitamine zitangwa n'inyama birakenewe kugira ngo imikorere y'umubiri ikore neza. Ariko mu gihe utabasha kurya inyama mu buryo buhagije cyangwa se utanazirya, hari ibindi biribwa ushobora kurya bishobora kuguha ubwoko bumwe bw'intungamubiri. Harimo soya, ibishyimbo, inyeri, imboga rwatsi n'ibikomoka ku mata. Umuhanga mu by'imirire Dr. Esther Terraria avuga ko kurya cyangwa kutarya inyama ntabwo ari byiza cyangwa bibi ubwabyo. Icyangombwa ni indyo muri rusange kandi ntubikoreshe nabi. Ibigize inyama biratandukanye cyane bitewe n'ubwoko bw'inyamaswa, imyaka, igitsina n'imirire ndetse na fer cyangwa ubutare. Ntidushobora rero kuvuga muri rusange ibyerekeye imirire cyangwa ingaruka zabyo ku buzima. Byose biterwa n'ingano yakoreshejwe. Ni byiza gufata igice cy'inyama hagati ya garama 100 cyangwa 130 inshuro hagati y'eshatu cyangwa enye mu cyumweru, ugasimburana n'amafi n'amagi. Inyama ni imwe mu masoko meza ya proteine, fer na vitamine B12 mu mirire yacu. Niba tuyikuye mu mirire yacu dufite ibyago byo kutagaburirwa neza. Proteine irakenewe mu kubungabunga imitsi, gukora imisemburo kugira ngo umubiri ubone ubwirinzi bwuzuye. Nyamara proteine nyinshi zirashobora gutera ibibazo by'impyiko, kurenza urugero imikorere y'umwijima no gutera osteoporose. Inyama zitukura n'inyama z'ingingo harimo umwijima cyangwa impyiko ni soko nziza ya fer cyangwa ubutare mu mirire yacu. Fer muri ibyo biryo ni itsinda rya M riboneka cyane mu nyama. M ni ukuvuga molekile y'ingenzi irimo fer isanzwe iboneka cyane cyane mu maraso y'abantu n'andi matungo ndetse no mu butumburuke buke mu bimera nk'uko byasobanuwe na Audit Fintrol. M ituma inyama ziryoha nk'inyama. Ibinyamisogwe, imbuto zumye n'imboga zimwe na zimwe zitanga fer itarimo M, ikaba itaboneka byoroshye bityo ikaba ifite agaciro k'intungamubiri nkeya kuruta fer ikomoka ku nyamaswa. Vitamine B12 ni ngombwa ku mitsi, igira uruhare muri metabolisme no mu mikorere ya selile zitukura. Iraboneka cyane cyane mu biribwa bikomoka ku nyamaswa. Ugomba kumenya ko mu gihe cy'imyaka 50 abantu benshi batakaza ubushobozi bwo gufata vitamine B12 kimwe n'abafite igifu kirwaye cyangwa indwara ya celiac. Ni ngombwa rero kuri bo gushyira ibiryo birimo iyi vitamine mu mirire yabo harimo inyama. Reka turebere hamwe ubwoko bw'inyama n'inyungu zazo. Mbere twongere twibutse ko kurya indyo yuzuye icyiza ni ukurya inyama hagati y'inshuro 3 cyangwa 4 mu cyumweru, ariko buri bwoko bw'inyama bukaba butanga inyungu zitandukanye ku mubiri. Muri rusange inyama z'inka zifite impuzandengo y'ibinure ariko bitandukana bitewe n'inyama iyo ari yo. Urugero, filet mignon iroroshye, imyaka y'inyamaswa nayo ni ngombwa. Inyama z'inyamaswa zikiri nto zigaburirwa gusa amata ziroroshye guhekenya no gusya. Nyamara itanga fer nkeya na vitamine nkeya ariko ntizifite ibinure na cholesterol. Izi nyama z'inyamaswa cyangwa inka ntoya zirakwiye rero ku bantu bafite igogora rigoye, cholesterol nyinshi, hamwe n'umubyibuho ukabije.
Inka nini zo zirimo ibinure byinshi na cholesterol ariko zikaba zikize kuri proteine, fer na vitamine. Ingurube izwiho kugira ibinure byinshi, nyamara ubwoko bw'ingurube dusanzwe turya ni ingurube zera. Inyama zazo zikaba zifite ibinure kandi mu bisanzwe birenze, bityo rero birashobora gukurwaho byoroshye mbere cyangwa nyuma yo guteka. Izi nyama ni ingenzi ku bafata regime yo kugabanya ibiro no ku kibazo cy'indwara zifata umutima atari ukubera ingurube ubwayo, ahubwo ibinure byayo bikungahaye kuri aside ya oleic. Bityo rero kuyikoresha ntacyo bishobora guhungabanya ku buzima mu gihe ingano yayo itarengejwe garama 130. Filet mignon ni igice cyoroshye cy'ingurube, kandi ingurube ubwayo ifite ibinure bike ugereranyije n'ibibero by'inkoko. Urubavu rurabyibushye. Intama yo ubwayo uko igenda ikura ni nako fer igenda yiyongera. Nyamara kubera ko intama igira ibinure byinshi mu buryo bunyuranye bitewe n'igice cyayo, icyangombwa ni ukubikuramo mbere yo guteka. Urugero nk'imbavu zifite ibinure byinshi kuruta ukuguru kw'intama. Intama yonsa ikungahaye ku binure cyane, irashobora kuribwa mu mirire yuzuye nta ngaruka mbi ku buzima. Intama ni inyama zibereye abantu bafite ikibazo cyo kubura amaraso make cyangwa se n'abantu bafite ibiro bikeya. Inkoko igira ikigero gitoya cya cholesterol ndetse na fer. Inyama y'inkoko irananutse cyane kandi ibinure byinshi bivaho iyo ikuweho uruhu. Yoroshye cyane kuyirya ndetse no kuyikanjakanja kuko irimo collagene nkeya. Kubera ko ifite cholesterol nkeya kandi ikaba ikize ku binure, inkoko ni nziza ku bantu barwaye indwara zifata umutima mu gihe cyose ikoreshejwe nta ruhu. Nk'uko irimo amazi menshi, ni ngombwa kwitondera uburyo bwo kuyiteka ukayihisha kugira ngo niba hari udukoko tubi turimo tube twabasha gupfa. Inyama z'inkoko zirimo fer nkeya ugereranyije n'inyama z'inka cyangwa intama. Urukwavu rugira ibinure bikeya, rwashyirwa mu ndyo yuzuye yihagije kandi ifitemo ubuziranenge kubera ko ari inyama zinanutse cyane, ibinure bike na cholesterol nkeya, ariko itanga fer nkeya ugereranyije n'inyama zitukura. Nyuma yo kubona ubwiza n'akamaro k'inyama, ndizera ko niba utarusanzwe urya inyama atari ikibazo cy'uburwayi cyangwa se cy'ukwemera, ndizera ko urafata icyemezo. Nongere mushimire kuba ukomeza kuba indasimburwa kuri Sango Star TV ndetse no ku kiganiro cyacu Stan in the Kitchen. Murarikire ibiganiro byacu by'ubutaha bigiye gukurikira, aho tugiye kuzajya turebera hamwe uko wateka cyangwa se wategura ifunguro ry'inyama muri biriya byiciro twagiye tubona. Nongere mushimire kandi nongere nkubwire ko uri indasimburwa. Thank you.
I'm gonna go to the bathroom.